uyu mutima w'umuntu uhagurutse kuvuga ubutumwa ntabwo nahita nkuvugaho cyane ariko ndimo numva ibi bitambutse nasabye Imana ko impa makuru yizewe Imana inyigishiriza ku kintu kimwe Imana inzanira imodoka imaze kunzanira imodoka irambwira ati Mukalibiya imodoka ibintu bibiri by'ingenzi ifite bigaragarira amaso y'abantu ni moteri no kuba umuntu ikiye kuri vora kompetisiyo kandi muri izo kompetisiyo nta musaruro zitanga nuko urushize kera ngo ruhinyuzwe n'intwari muri izo kompetisiyo n'Imana izamo avuga ati wenda bona uje nka Rusifero ariwe wahindutse Satani reka nawe mba nkweretseho ngushyire kenshi na kenshi icyo mbwiye giterwa n'ishyari atari ishyari ntabwo abantu basebanye ni ukuri kw'Imana ikindi muri aba bantu twahamagawe turi mu byiciro bitandukanye hari aburiye incike hari abahamagawe neza hari abanyuze ni ukuri kose mu murongo w'Imana n'uyu munsi bakiwurimo ikindi kandi hari amavuta ishishi niho zitondagira uyu muntu basebeje bagacuriye inama bakamuvuga nawe aka mutwemerere dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze kwiyobokamana TV mbese muraho murakomeye aho muherereye hose mu ntara zitandukanye mu majyepfo n'amajyaruguru y'uburengerazuba ndetse n'iburasirazuba mu mujyi wa Kigali no muri diaspora mu bihugu bitandukanye aho dufite abadukurikira muri benshi mwese reka tutangire tubasuhuza tubabwire ngo Imana ikomeze kushyigikira imirimo y'amaboko yanyu abagira ishyaka ry'ibyiza ibahengerere imbaraga naho kandi abari mu byaha nabo ibahe guhindukira kugira ngo tuzaraganwe ubugingo buhoraho nibo babaye senga rero naho wowe wishimye ubukwiye kwifatikanya n'abababaye kuko abajyana na Yesu gutabara abandi nibo bajya bagabana imigisha y'Imana reka no twakire bano bakozi b'Imana turi kumwe kuko nibo tugiye kubana muri iri vugabutumwa tugiye kunyuza mu buryo bw'ikiganiro mwiriwe neza kandi muraho murakomeye mwiriwe neza amakuru ni meza turongeye tubaha ikaze kwiyobokamana TV Imana baho umugisha tumako tugira icyizere yego muratangira mwibwira abantu badukurikiye bamenye ko tugiye kuganira nabandi nitwa nyirabiri kunzira Marie Jose amakuru ni meza ni umu mama w'abana batandatu na abahungu batanu n'umukobwa umwe n'umugabo umwe mfite yego reka twuna Mukalibiya atubwire ko irindi yitwa Pascasi no muvuga butumwa ni Mukalibiya Pascasi umubyeyi w'abana benshi yego kuva abana benshi se bijatse kuvuga ko umubare wa utabatabarika se cyane ntubibo ubuvanza wo mu mubiri nawo mu mwuka yego rwose ese mama buriya mu mwuka ni nk'abangahe mu mwuka ni batatu mu mwuka batatu gusa batatu bari hano mu nzu kandi akaba ari n'abana b'imfubyi yego disi ubu kugeza iyi saha dufite umuryango twese hamwe n'umutware turi abantu icumi muri abantu icumi yego Imana ibakomeze cyane disi abajyana na Yesu gutabara abandi bakita ku mfubyi n'abababaye bazagabana ku mugisha w'Imana nkunda kubibwira abantu cyane Imana ishimwe yego murakomeye rero turakomeye yego yes ariko se nk'abavuga butumwa wenda reka bari cyo ntangiriraho hari ukuntu umuntu agera mu gihe akumva afite umutima uhagaze akumva ari ihebye akumva yabuze amahoro yashaka n'impamvu wenda byamugendeye gutya akayibura burya buriya mu isi y'umwuka byagenze gute mu Karibi mu isi y'umwuka byagenze kugira umuntu yumve nta mahoro afite yanashaka icyaya mu buji ntakibone ariko akumva arahangayitse akumva afite ubwoba akumva ntari kwiyumva buriya rero nyine uhise umbaza byihuse ariko numvaga nshaka ko niba nyine turi kuyoboka Imana akaba ari nivuga butumwa byo mu kiganiro ndumva twabanza kwiragiza Imana
wow, urakoze cyane kungosora mubanze mudushyira imbere y'Imana munagirageze nyine iki kigano tugiye gukora kugira ngo Imana itube hafi kandi tuyobore turagushimiye mwami Yesu wadutekerejeho kuva turi insoro za bamama kugeza uyu munsi turi ababyeyi wahaye izina kuduha n'abana kandi njya nkunda kuvuga ngo n'abatarabagira uri mu nzira yo kubabahereza kandi byanashoboka yuko igihe turi mwisi tuba dufashe igihe mu ntambara niyo mpamvu tuvuze tuti utwemerere irivuga butumwa ntabari twe iki kiganiro ntabari twe kuko waravuze ngo babiri batatu bateraniye hamwe bakwambaza uburi hagati yabo dukeneye guhumuriza dukeneye no gufasha abantu natwe kandi twifashe muri uyu mwanya ugaragare uri umubyeyi wacu bwite turi abana bawe abatwumva bose n'abazatwumva abazahingukira kuri iki kiganiro bazumve inama impuguro cyangwa se buri wese azahindurwe n'imiburo bitewe n'uko yakiriye ubu butumwa bw'iki kiganiro twemerere dukundire twebwe twese dufatikanije niyobokamana TV ureke twamamaza ubutumwa bwiza mukuri no mu mwuka dufashe Yesu udufashe mubyeyi mwuka wera atugaragire tuvuge tubwirijwe nawe kandi icyo ushimushaka nge na mugenzi wanje uduhe imbaraga zo kugukorera kandi tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani turagushimiye kubidufashamo none nibihe bidashira ukanaho umugisha badukurikirana umunsi ku munsi kubwije nuko bukeye mu izina rya Yesu amen amen yego murakoze cyane kudusengera narimbajije ngo hari igihe umuntu abaho akumva yacitse intege akumva yabuza amahoro nyamara yanashaka icyaya mubujije ntahita kibona ariko icyo giye mwisi y'umwuka byabyaje nta kibazo kibaje hari ni umuntu wantumye kumubariza iki kibazo yarampamagaye yarambwa ati jowe nsengera ati ndumva nabuza amahoro ndumva ndatuje numva mfite ubwoba kandi nashaka impamvu ntayo numva ndarya ndambara nta kibazo ariko aya mahoro ndi kuyabuzwa n'iki mama wa munsubiriza ngo icyo umuntu wenda abaje ikibazo n'icyo gicyo ubusanzwe uwo muntu wabikubajije ni umukozi w'Imana no muvuga butumwa ni umuntu usanzwe ni umuntu w'umukristo ubisanzwe ariko ubwo ni umukozi w'Imana nyine birumvikana okay ushobora kubura amahoro uyabujijwe wenda se n'icyaha runaka nubwo ari umukristo ariko ashobora kugira icyaha icyo cyaha kikamubuza amahoro yego hari n'ukuntu umuntu abura amahoro biturutse ku badayimoni dayimoni bakaza bakakwihebesha ukumva ko ugiye gupfa ukumva ko isi nta tuyimariye kumva ko ugiye kuyivamo ari abadayimoni ikindi ku muvuga butumwa ushobora kuba ufite uvuga ivuga butumwa ibintu by'Imana ushaka ishaka kutambutsa ikakubuza amahoro bitewe n'abantu nabo babuza amahoro bakeneye ko ubahumuriza noneho wanangira umutima wawe Imana ikakubuza amahoro umva kare ibice bitatu niko bimeze hari ikindi mu baskaza renzaho mbere yuko dukomeza ku kindi ikindi nange nakunganira umukozi w'Imana icya mbere ubwoba ubona nta kintu kigaragara ubona nta mpamvu yindi hari cya mbere ushobora kugira ubwoba ubutewe n'umwanzi Satani ikindi cya kabiri ushobora kugirira ubwoba ikintu kigiye kuba ariko kitarabaho hari igihe umuntu nkuko yaguhamaga bwati mukozi w'Imana Joel Sengera ndi bafite ubwoba bwo mu mutima cyambere cyo abari igitero satanike icyo abari igitero satanike kuko iyo ari ikintu cyiza haza umunezero muri wowe wiyumvamo umutima unezerewe ahubwo ukumva hari izindi imbaraga ziri kugusunikira mu bihe byo gusenga rero kenshi na kenshi mu isi y'umwuka iyo wiyumvamo ukundi kuntu kutari umunezero haba hari igitero umwanzi Satani agiye kugaba icyo gihe iyo ufatiranyije ugasenga usenga uvuga ngo mana ibyo ntaramenya nibyo abantu bari kugambira mana ubikureho hari n'igihe bwabwo babutera no gushikagurika ku mutima icyo gihe akote zawe hashobora kuba hari imyuka mibi bari kukoherereza
hari no umuntu ushobora kugenda mu nzira yakwinjira mu nzu akumva ubwoba kandi wenda nta kintu kinda hisabona gusa muri wakumva ubwoba buramutaza cyane rwose cyo gihe haba hari ikirere cy'abadayimoni cyo gihe rero inama wagira uwo muntu asenge ubudasiba igihe cyose yumva umwuka musunitse gusenga agomba guhita senga kabiri iyo wumvisha utewe n'ubwoba aho wabugeze hose zamuri sengesho mu mutima ukomeshe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mu maraso ya Yesu haraza kuzamo inkomezi navuga ngo mwanya ukatabaze we nabanze yitabarize kuko kuri tere niho habera ibikomeye kurusha umuntu uri kure yawe manishi yego imbazwe cyane mama hari ikibazo nababaza cyane cyane ndabanza mu Karibia ariko ibintu biba bivugwa ku bakozi b'Imana bibadukaho wenda kwabona umukozi w'Imana yadutsweho n'inkuru yadutsweho n'ikintu runaka ndetse rimwe na rimwe kigahungabanya abakristo bato bakavuga ati ya ntinarunaka ubwo bimeze gutya burya ati nange si ati buryo njagerageza cyangwa ugasanga habayeho gucika intege mu mutima kuvuga umurimo w'Imana warapfuye abakozi b'Imana ntabakibaho ugasanga mbese umuntu asigaye ranye wa mutima wo kuburaminga abandi bantu gusa kobera ko hari uwo yabonye wende yafataga nk'icyitegererezo yabonye warutsweho n'inkuru yabonye waguye mu cyaha yabonye byagize ukundi bigenda hari uburyo mwatanga ihumure wenda kuri abo bantu bumva bene izo nkuru ziba zicicikana hirya no hino kuba koze b'Imana mu byukuri icyo kintu uvuze kiba cyuzuye kandi kivugwa kikanatambuka yego burya akarenza impinga ngo karushe ihamagara mu byukuri hari ijambo nendaga kuvuga hano niyo mpamvu wabonaga ndi kurambura bibiliya yego Yeremia 17 umurongo wa Yeremia 17 umurongo wa 9 haravuga ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana ngo kandi ufite indwara ntiwizera gukira ngo ninde ushobora kuwumenya ukuri uyu mutima w'umuntu uhagurutse kuvuga ubutumwa ntabwo nahita mwuvugaho cyane ariko ndimo numva ibi bitambutse nasabye Imana ko impa makuru yizewe Imana inyigishiriza ku kintu kimwe Imana inzanira imodoka imaze kunzanira imodoka irambwira ati mu Karibia imodoka ibintu bibiri by'ingenzi ifite bigaragarira amaso y'abantu ni moteri no kuba umuntu ikiye kuri vora hanyuma Imana inyigisha ko umukristo w'ukuri ari uwo mu mutima kandi biva ku mu mutima nibyo bisohora bisohoka kandi noneho irarambira ngo akanwa kamvuga neza ntabwo ari ku mutima ushobora kuba ari kumamya kuko utagaragarira iki abantu irarambira ngo moteri y'imodoka ushobora gupfuka bimenya yego hanyuma wamara kubimenya ugashaka wenda mese ni modoka iba yarangiye ariko hano igihe ushaka indi moteri ikaguhenda rero mwuka wera anyigishiriza kuri iyo moteri arambwira ati reba uri bari abasaza be bakera bafite za modoka zo muri rimwe reka mvuge gutyo kandi abubu baviziyo babonye na modoka ishaje ariko uri amusaza ngo uramutse umubwiye ati iyi modoka yawe nyigure yakubwira ko atayigurisha kandi wayireba inyuma ukabona irashaje aguhishuriye ibanga ry'uko ari moteri ye ahagazeho ntabwo koko wayimukuraho kuko azi ubwiza bw'imodoka ye kari moteri ntabwo ubwiza bw'imodoka ye ari vora we atwaye noneho umwami Imana nyigishiriza kuri abo bantu ko agaciro k'umukozi w'Imana ari moteri kandi moteri y'imodoka iye ari nzima umugenzi aragenda akagera yaje yego ariko uwicaye kuri vora iyo ubwibone bumufashe vora ashobora no gukatira hatari ashobora no gukatira muri rimwe itari yo ashobora no kwihutisha imodoka se kandi nyuma ntamenye ko ari undi muntu nawe uhari akaba yagonga Imana ingaragariza ko umukozi w'Imana uyivuga neza
agaragara nk'umuntu ufite imodoka idafite moteri nzima ariko akiratira kuri vora kuko ari uyitwaye ariko umuntu uri kuri vora aza agaciro ka moteri yajya agenda gake bivuze ngo rero ahanga ibyo nakubwiye ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushuka abenshi tubarebera kuri viza iyo utagiye mu mwuka ntabwo turi umuntu kabisa umukozi w'imana ariko bibiri ivuga iki bibiri iravuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukagira ngo mpwanye nawe nzabishyira kandi mu by'ukuri kuhakana ikintu wenda uzi neza kare biragoye uko wakwihisha kose ngo ntawe ubyara umwana ngo agugushe nta n'uheka umwana ngo abure kutagira igihe ngo amugaragaze umwana agenda akura bakamumenya rero kuvuga imana neza biterwa n'uko umuntu yaciye bugufi kandi mu by'ukuri kugira ngo abantu bakuvuge ujya nawe ugeze ahantu bakuvuga nawe ukabisubiramo nawe wayo wuzuza undi mubare uba ubaye uwuzuza undi mubare ariko niba udashaka guseba vuga imana neza niba udashaka guseba bagira ibikorwa byiza niba udashaka guseba hamya icyo 80% nkunda kuvuga ngo aba ururimi nirwo rwica ni narwo rukiza abarukunda bazatungwa n'icyo kuzana ni mu migani 18 by'ukuri rero icyo ururimi rwawe ruvuga amaherezo n'icyo urukundo bari umutima amaherezo n'ibikwihishemo bizagaragara kuko ntabwo imana ijya ikunda ko twayivuga nabi umwaka umwe ibiri itatu n'itanu itandatu irindwi niba bavuga ngo igisambo n'ikirenze iminsi 40 niba ibyo bavuga koko abaye ari byo urumva ko niwe nyirabayazi iki ni cya kigeragezo wikururira ahasigaye cyakugiraho ingaruka ugasanga uri kurenganya imana ntabwo warenganya imana numva ahubwo biciye mu maguru mashya umuntu yakongera yego nigeze indirimbo ivuga ngo reka nkubwire amateka yanjye reka nkubwire uwo ndi we ejo utazanyitiranya ugasanga waribeshye bamwe bibeshya ku bandi bakabafata nk'uko kera bababona ngo ariko jya uhamya uwo uri bazamenya ko n'ibihe bihindagura rero iyo uvuze uwo uri ujye umenya ngo mama muhira arambona ujye umenya ngo joweri turaturanye ujye umenya ngo korode turaturanye ubanza uvuga ngo niba ndi kuvuga imana neza ngakora n'ibindi byiza ubuhamya buzaba bwiza niba ndi kuvuga imana neza ngakora n'ibintu bibi aba hari ababizi ntabwo bazaceceka rero iyo bigeze aho ngaho kuri pe ndetse n'ikintu cyo nakivugaho byinshi ariko iyo wagucweho n'icyaha uzi ko ari cyo ni ukuri ko tekera igipfukamiro maze uzagutera ibuye yesu azubura umutwe usanga bose bagiye ikiri cy'ingenzi ku muntu byagenze gutya ni ukwihana ni ukuri nicyo njye nabona cyiza ariko ku bataragira ibyo badukwaho birebe ntiyige niyo mpamvu navuga nyuma y'umuntu wabona yego make nubwo umuntu yaba ari umusinzi ari umusambanyi ntabwo wamatera amabuye ntabwo watera amabuye ahubwo wavuga make kuko iyi nzira y'agakiza ni utayitonze nawe hari undi musozi wagongaho igikuta kandi nawe bakaza kuvuga niyo mpamvu mvuze ngo nyuma y'umuntu habundi turakwiye rero kugira ngo dupfukame kuko ni igihe kimwe n'imana yabwiye kivuga ngo abantu nibezwe buriya iyo uzi ibintu ukezwa ntabwo biba bizakugarukaho ariko iyo wumvise kwezwa ntiwezwe nyine imana ishyiraho iratwikurura tabare twese kandi tugirire neza yego ngira ngo n'uwo hari ko wenda hari icyo yakongeraho kiriya kintu cy'abakozi b'imana yewe ukinda simbura no kubitindaho cyane kuko umunyarwanda yaciye umugani ngo aho ubutunzi buri burahora neza ntabwo satani ashobora kuvira mwaho rwose irivuga butumwa tuba dutanga rifite ahantu rikora satani akababara akagira umujinya ukabije noneho hatabayeho gusenga uriya akaba agenda avuduka gusa adafite ibihe byo kwegera imana ngo asenge rivuga butumwa agira byanka byakunda satani
aramukoresha amushyira ku karubanda yego ubwo rero njye niyo mpamvu ntabivugaho ibintu byinshi cyane yego ariko ikindi kintu njye nshobora kuvuga kwa biriyo ntago bariye bajye bashaka ingo baravuga butumwa bagatabana bagatabagaho bashakanye kandi baravuze ubutumwa bwiza nukanyemeza ko ziriya ngo zitari zitazigera zirama ntago zizigera zirama rwose uravuga abataye abana n'abagabo bakongera bagashaka ba kuko wenda nge numvise ari nkaho hantu okay babikubaza ni nkaho bashingira okay ya ngira ngo mwabyumvishe nyine twebwe tuba dukora ikiganiro mu buryo butandukanye ubundi rubanza runini ngabari urw'Imana ni nayo ibibize ariko wenda Mukaribi mu mwaka umwaka ujya gushira hari ubutumwa bwigeze buvuga yuko muri uyu mwaka Imana ifite gahunda yo gushyira abantu ku karubanda abantu bakora umurimo w'Imana biyitirira izina ry'Imana biyoberanya ariko inavuga kandi n'umwaka izagaragazamo abakozi b'Imana b'ukuri aha hantu byaba bihuriye wenda nibyo byahanuwe wenda iyo tubona hadukwaho ibintu ku bantu none haje runaka ejo haje runaka ejo havuyeho runaka bigakomeza bigakomeza umuntu ashobora kuvuga ati ese muri aba harimo abari gushyirwa ku karubanda ese muri aba ngaba harimo abari guhura n'intambara nyine za Satani ko kunawe agerageza abantu niyo mpamvu nanabwira abantu ngo nibabona umuntu yadutsweho n'inkuru cyangwa avugwa ibintu ntibazajye batabyihamya nk'ukuri kuzo kubera yuko mu ntambara abakozi b'Imana bashobora guhura nazo harimo no kuba Satani yabagerageza ikabahagurukiriza ikintu runaka bikikamamara kandi baravuga ngo ikinyoma giteguye neza kiruta ukuri kurimo akavuyo hari ukuntu Satani ategura ikinyoma kikaza kikaba cyafata abantu bakwiye kujya bitonda bakavuga baziga kuko ntibazi ukuri nyakuri ko atari intambara z'umukozi w'Imana ariko kandi biranashoboka ko n'Imana ishobora gushyira umuntu ku karubanda ni ikibazo ndi kubaza kuri rero na nkunda kuvuga ngo iyo uri kuri tere umenya amakuru yego iyo utari kuri tere ushobora kumenya amakuru menshi cyane urumva ibihita birahita ukabyumva ariko ntabwo nkanjye ubwanye ntabwo mbafite ukuri nduvuye kubera ko ntari ntahari ariko niba Imana yarakunze kuvuga muri rusange ikavuga ngo nje kutwikura uyu mwaka nje guhemba no guhana yabivuze cyane ivuga kije guhemba no guhana cyane yarabivuze kabisa ndabyibuka nange hari ubutumwa Imana yigeze kuyoboka Imana yambwira ngo nje kunyeganyiza wasigaye rimwe ikanyeganyiza ubwo butumwa Imana yigeze ibuhereza rero nge uyonje ndatumika asigaye gusohoza no kwimana n'umuntu wese yanuye agomba guhanura ariko agomba kongera guca imanza ngavuge ngo kurya bindi ngo umenya ari ibindi hari ibingibi icya mbere cyo hari igihe umuntu ashobora guhura n'igitero cya Satani kandi akongera guhura n'igitero yiteye akongera agahura n'ikigeragezo cy'Imana ikigeragezo cy'Imana rero cyangwa se ariryo shuri ry'Imana rikunda kuza rihetse nimo igisubizo ariko ikigeragezo umuntu yikuruye ku giti nawe ukishakiraho iki igisubizo kuko umuntu aba yarumvishe imiburo y'Imana ntahindukire hakiri kare niyo ari igitero cya Satani uyu senzi cyangwa se iyo abantu n'abagutangira ubuhamya baravuga ati uyu muntu ni Satani ushatse kumugaba ko ibitero ararengana wenda abatangabuhamya kugira nta rubanza rutagira aba ajya bashya abatangabuhamya nta rubanza rutagira abatangabuhamya iyo ari urw'Imana niyo yonyine gusa iyo ari urwawe ku giti cyawe ni wowe wishyira ukizana ubona abagushinja iyo ari urwa Satani ubona abagushingura ko icyo kintu atari cyo abantu banyumve neza rero mu by'ukuri iyo Imana ivuze twebwe ndashaka nanga guhita mpugura abakozi b'Imana hari abantu bahanura ibikomeye ni urugero bakavuga ati tugenda bakajya gusenga ku Mana ngo ibuncishijemo uzabisohora ni bayona akaba nka yona hari ntabwo nyemeranya nawe ubwo rwose nge nabi cyambere niba Imana igutumye ibintu bikakaye ushobora gusenga mu mbabazi Imana ikongera ikigarura niba Imana yigaruye umuntu uzi ntazumve ko yavanye ahubwo hari uko Imana yigaruye hari amasengesho yabera yazamutse Imana irigarura yego aho umuntu ujya gusenga ngo ibyanuye bikakaye bisohora nawe ni umurozi ngo ni umurozi kabisa ndetse ukakaye n'abanyarwanda muri rusange
umuntu nakubwira ngo gutanga ibitambo ngo dore ngo abana bawe ngo ibi nibi ni ukuri gutera bwoba ntabwo muri Kristo Yesu ribamo niba ari umukozi w'Imana by'ukuri akagira ihishurirwa nimufatanye gusenga Imana ni umutunzi w'iki w'imbabazi mu by'ukuri rero ntacyo ntacyishi mbivugaho ko numva Imana ifite umugambi mwiza ku bantu bayo yaturemeye umugisha yaturemeye kuduha umunezero ikindi y'Imana uyu naniye n'uko rwose birakwikiza irumva iyo kuvuze rimwe kabiri gatatu kane gatanu birakwikiza ni ukuri jowe n'abandi banyumva umukozi w'Imana by'ukuri imbuto umukozi muranga umukozi w'Imana by'ukuri agira wa mutima ari muri Kristo Yesu mukozi w'Imana by'ukuri ntatukana ntatongana yakira abantu nk'uko Yesu yakunze kubakira yankunda kuvuga ngo umukozi w'Imana by'ukuri afite indangagaciro za Yesu rero iyo yadutsweho n'ibindi hari undi mwuka uba winjiye muri we ubwo nyine aba ari umunya business ntabwo aba akiri umukozi w'Imana banyumve neza yego nuko bimeze nyine yihishurirwa rije turabivuga rero mu by'ukuri Imana nivuga tujye tujye dutegereza ariko tunasenga buriya bashoboraga kuba ari nk'abantu igihumbi wenda bazahura no gutwikurwa ari kw'Imana ariko bajya mu kintu bita imbabazi bajya mu kintu bita iki imbabazi muri izo mbabazi rero Imana arabantu yarokoyemo abanze guca bugufi kugira ngo batamenyekana yabasize ku karubanda ikindi kintu ushaka kuvuga hano hari nk'umuntu w'umukozi w'Imana bashobora guhugura bakamubwira ati mukozi w'Imana ibi ni ibi n'ibi ngewe barabimbwiye birambabaza ni gute umuntu bamuhugura ari umukozi w'Imana kandi koko bigaragara ugahita avuga ngo ariko urabona ngo undusha kujya mu mwuka ariko urabona undusha gusenga icyo kintu kirababaza ugira Imana n'uwo n'umugira inama ugira Imana ntabwo ubona umugira inama nyagunda kubivuga ngo umukozi w'Imana by'ukuri yanahugurwa n'umwana muto yanahugurwa n'umusaza yanahugurwa n'umuntu ukuze hari abo rero bagiye banahugura n'abo tubwiriza ubutumwa batabyumva Imana nyine ikavuga ati reka nze nawe mbe nkoroso yo gakeye bamenye uri kukubwira ngo Imana irashaka ko umurimo wayo iwugarura mu murongo kandi ikoresheje abantu b'Imana bayo bari mu kuri no mu mwuka abapacapaca n'abashaka ibyo bashaka nababwira icyo akabona karashobotse karongere mbivuge ngo akabubara karashobotse hagiye guca uwambaye bakozi b'Imana hagiye guca uwambaye mpaye hagiye guca uwambaye hagiye guca uwambaye nongere mbivuge uvuga Imana neza agiye kugaragara ku neza n'uyivuga nabi ibi bite bigiye kumugaragara rero bihangane cyangwa se twihangane ariko n'ukiri mu rugendo akomeze iyo nzira ntace muri ibyo byose agasengace ku ruhande icyo bita gukiranukira abiherere rero iby'Imana ivuze iyo bisohoye niba uwo muntu yarumvise ubutumwa akaba yiyizi nyine azi neza ko byamusohoye n'abantu rero hari uwo babonye hari icyo bita le quatre fenêtres de la vie amadirishya nayo y'ubuzima hari ibintu abantu babakuziho nduguya haleluya amen hari ibintu abantu babakuziho nawe wiyiziho ibyo bijya kukarubana hakaba hari n'ibintu Imana ikuziho yego nawe wiyiziho iyo utagerageza kukizwa Imana igushyira ku karuba yego hakaba hari n'ibindi bintu noneho Imana yonyine ikuziho ubwayo n'abandi bantu by'amasezerano ibyo yakubwiye ibyo dukorera mu ibanga hakaba hari n'ibindi bintu Imana nawe n'abantu en general bakuziho akaba ari bwo buhanuzi Imana itanga iyerekwa nawe ukabimenya n'undi akaba abizi byasohora bagashima iki Imana niyo niyo mpamvu abagira ati tusonge imbere muri Yesu ibindi byo Imana reka yikorera akazi kayo yego ariko kuki mu bakozi b'Imana rimwe na rimwe ubona hadukahamo umwuka wo
wo gusebanya cyangwa wo kumva ko abandi bagira eshike ku buryo abantu bashaka no kubyicarira akavuga ati uyu mukozi w'Imana reka tumusebye gutya reka tubigenze gutya uyu mwuka koko mana yanjye ubuturutse kuki ko ubona bigenda bifata indi ntera hano mu bakozi b'Imana cyangwa mu bitwa yuko bose bahurira kuri tere bakorera Imana mu karibe hari ijambo ry'Imana rimbira ngo utege umutego kiguruka kiwe abarushwa n'ubusa yego bivuze iki biravuze ngo niba baguteza umutego ure uwo mutego ntabwo ushobora kugufata yego icyo akora amaga akarenza impinganye mu byukuri ni umwuka w'ishyaka uba wadutse mu bantu ariko nyamara rejo aba bantu bagira umwuka w'ishyari baba banangaye yego ntabwo wambwira ngo ufite ishyari ngo umukozi w'Imana mbabwire abantu bose bankurikiye nukuri nta muntu w'ishyari uzajya mu ijuru ibuka amakuru ya gahini na bene niwe sinjya nca ku ruhande ijambo ry'imana rero umwuka w'ishyari utuma abantu basebanya icya mbere hakunda kuba ibintu byitwa kompetisiyo cyane kompetisiyo kandi muri izo kompetisiyo nta musaruro zitanga nuko urushize kera ngo ruhinyuzwe intwari muri izo kompetisiyo n'imana izamo avuga ati wenda abona uje nka rusifero ari wahindutse satani reka nawe mba nkweretse aho ngushyire kenshi na kenshi icyo mbwiye giterwa n'ishyaka giterwa n'ishyaka atari ishyaka ntabwo abantu basebanye ni ukuri kw'imana ikindi muri aba bantu twahamagawe turi mu byiciro bitandukanye hari aburiye incike hari abahamagawe neza hari abanyuze mu kuri kose mu murongo w'imana n'uyu munsi bakiwurimo ikindi kandi hari amavuta ishishe niho zitondagira uyu muntu basebeje bagacuriye inama bakamuvuga mubwira abantu iby'ijuru ibyururutsa imitima mubabwire yuko bahiriwe mubabwire yuko hari ubundi buzima noneho abafite imvune ngo mubasindagize bahungire ku mukiza nyine wabo Yesu Kristo mu minota mike dusigaranye ndashaka ko mugenera amagambo yihumura abantu bakurikira Iyobokamana TV ni abakristo bari hirya no hino ni abakristo bakomerekejwe n'ibintu bitandukanye ni abakristo basohoye mu gihe gikomeye ni abakristo bahungabanywa n'ibintu byinshi nyaboneka mu abafite imvune ni mubansindagirize abari nabyo biza kutuganisha ku musozo w'iki kiganiro yego abantu bafite imvune z'ibikomere bagiye bahura nabyo nk'ibyo nababwiye yego hari n'abantu bafite imvune z'ibikomere by'abahanuzi b'ibinyoma hari n'abantu bafite imvune z'ibikomere by'uburwayi bararozwe se cyangwa se bahuye n'ibindi bintu byangiza imitima ndetse n'imibiri ihumure twabaha ni ihumure ryo kurushaho kwegera imana gusenga kandi burya ibintu byose tubizanirwa n'umuti ubundi yesu yageze ahantu abigishwa bari barabibasengera umuntu urwaye abadayimoni si iryo joro gusa ahubwo bari bamaze igihe bamusengera umurwayi atakize noneho ahageze arababaza ngo mbese igihe mumaze musengera umurwayi mwibirije kangana baramubwira ati nta na rimwe burya rero abadayimoni bagwanywa no kwiyiriza ubusa no gusenga mwarasenze ariko ntabwo mwari mwiza dushishikariza abantu rero gusenga no kwiyiriza ubusa kugira ngo imana ibone ko ababaje umubiri n'umutima niho imana itabara nubwo byatinda ariko haba hariho igihe hari ikintu imana iba iri gushaka muri wowe hari ibintu iba iri gusakumba muri wowe kandi bizakomeza abandi abo bantu rero bafite ibikomere bibeze ibyo bagume basenge bihangane imana izabahindura kandi izabatabara ni ukuri nta muntu ukiranutse ukorera imana by'ukuri uzava muri iyi si atagororewe imana izamugororera ari muri iyi si kandi ingororano ze naha muri iyi si zizatangirira no mu ijuru yego nanjye nsoreza ikiganiro mu bakorinto ba kabiri igice cya mbere umurongo wa kane aravuga ngo abarimo kuba yacu
ntabwo nzi ikibazo ufite byo ahuye nabyo byo waciyemo mu ngeri zose zitandukanye ariko narinje kukubwira ngo kuko umwami Imana iyo yonyine izagutabara ariyo bituma utamwara kabiri ndashaka kukubwira ngo kurikirana ubugingo bwawe kuko ari bwo bufite agaciro kuruta ibindi byose nubabara mu isi mu ijuru uzanezerwa hahirwa b'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana hahirwa abashonze ubutungane bakabugirira inyota nibo bazitwa abana b'Imana nari mvuze ngo ni ukuri urahiriwe wewe uri guca mu bikomeye Imana ikwemera kandi ukabicanamo umutima uboneye ugiye kubona Imana mu gihe kidatinze reka nkubwire ngo utitaye ku bantu n'Imana ititaye ku baguciye imbere bakaguteza ibyo bikomere byose Imana irahari yo muri nguma nari mvuze ngo garurira Imana icyizere kuko ikomeje kugukurikirana ibyo waciyemo ntibyaguhitanye kuko Imana yagukurikiranye ibyo urimo ntibizaguhitana kuko Imana igukurikiranye nari mvuze ngo ntiwinubire Imana nk'aba abandi bavuga ngo ubwo runaka koze ibi ngibi mvuye ku Mana niba utarakurikiye umuntu by'ukuri niba se warananamukurikiye ugasanga warayobye garukira Imana y'imbabazi nyinshi n'urukundo ndaguhumurije kugira ngo ukomere mu makuba yawe yose harimo imbaraga zinesha ibyaha kandi muri uko kunesha ibyaha ugiye guhabwa ubugingo buhoraho ineza y'umwami wacu Yesu Kristo nibane namwe mwese n'ibyigashira mu izina rya Yesu amen. Yes, reka tubashimire cyane kuba mwateye intambwe maze mukatuganiriza tukaba tugiranye ikiganiro cyiza ariko turimo tugana ku musozo hari umuntu ushobora gushaka kubavugisha mwatanga nimero ya telefone mukoresha kugira ngo muze mudusengera ubundi tugane ku musozo iryo sengesho munasengere nyine abantu bafite ibyifuzo bitandukanye ubwo mubahumurije mubiherekeje n'amasengesho. Reka tubashimire cyane kuba mwatuganirije nyine tukaganira ku bintu bigiye bitandukanye ndetse mukamunatanze nyine ihumure ku bantu bari bakurikiye iki kiganiro Imana ibahereza umugisha cyane turimo tugana ku musozo twabasaba gutanga nimero ya telefone kugira ngo washaka kubavugisha abe yabasha kubabona yewe nomero yanjye njyewe nyirabikunzira Marie Jose nomero yanjye iri ya WhatsApp ni 0788 3 8 4 3 0 7 8 3 8 4 3 Mana duhana umugisha amen. Imana ishimwe ni Mukalibiya Pascasi e WhatsApp yanjye ni 0778 4 7 8 4 9 0 8 7 4 9 0 8 7 4 9 0 8 7 4 9 reka dushimire Imana dusoza iki kiganiro yego turagushimiye uwera wa Israheli turagushimiye Imana idukunda tugushimiye twese muri rusange n'abazumva iki kiganiro tugushimiye twese muri rusange n'abari bafite imitima ibabaye kubahumurije duhumurije abantu tubabwira ngo uri Imana y'amahoro ntabwo uhinduka duhumurije abantu tubabwira ngo ubera hose icyarimwe duhumurije abantu tubabwira ngo kukuzatabara nicyo gituma kutamwara duhumurije abantu tubabwira ngo uri Imana y'imuri imisozi duhumurije abantu tubabwira ngo uko batabaye Mordekayi ni kuri Imana igitabara duhumurije abantu kugira ngo tubabwira ngo inkoni ya Esteri yarayitunzwe nabo ubatunga inkoni uri Imana y'imuri imisozi uri Imana ihindura ibintu uri Imana yageze kwa Lazaro urusaku rurashira natwe turasenze kugira ryawe igihugu cyacu mbese mana isi yose muri rusange twugarijwe n'iki cyorezo utabare utabare mana utabare abari mu bitaro bugarijwe n'iki cyorezo cya COVID-19 utabare abari mu ngo utabare abari mu nzira utabare nabo bitarashyikaho ubahe kwirinda mu izina rya Yesu nyemerera rero uduhana umugisha twebwe twese n'isi yose n'abagukunda bakakubaha kandi n'abashaka agakiza ukabaye kukuri Imana igatanga none n'ibihe bidashira mu izina rya Yesu amen. Amen, amen. God bless you and you.